Ndagusuhuje. Uyu mwana uri kureba ku ifoto ari mu kigero cy'imyaka hagati y'itatu n'ine. Ni umwana muto cyane rwose, muto cyane, yatawe mu musarane ari muzima atapfuye, bamujugunyamo ku bushake mu kagari ka Bweya, ariko ni inkuru ngiye kugezaho rwose mu buryo bwimbitse hano kuri channel yacu ya DMT Rwanda, ariyo channel uzajya ukurikiraho nyine amakuru menshi cyane yubakiye ku buzima bwacu bwa buri munsi, nibera mu muryango ndetse n'ikivuzo kigari cyacu yo kubakana, kugira ngo umwe wese abone amakuru amufasha kubaho yishimye kandi turi mu muryango muzima uzira amakimbirane, uzira guhohoterwa, aho buri muntu wese yabona uko yabaho kandi agasangiza abandi umunezero cyatumye aremwa ku isi. Kimwe cyo nkubwira nuko Imana iri mu muntu, umugambi wayo akawurinda kuri we kandi akawusohoza. Urabibona, uyu ni umusarane ufite metero 15 zirenga, amaze imyaka irenga 10 ukoreshwa. Mu gihe turi mu kazi gacu gasanzwe, umukecuru yaje atungwa, turi kumwe, twari itsinda rinini cyane, turi kumwe n'umukuru w'umudugudu. Umukecuru aza nyine nk'urangiye aho umukuru w'umudugudu aherereye, atakatabaza rwose, atadwiyambise murazi impuhwe z'ababyeyi, ati mu musarane w'iwanjye numvise havugiramo umwana. Umwana ungana ute? Ntabyibajije n'iki. Muntu ukunda abana nkanjye, muntu warwanaho, uzi icyo umwana yamara mu buzima bwa buri munsi, uzi ukuntu yavuze inkuru y'umwana uri guhohoterwa, mvuga ukuntu bari none umwana uri gupfa we n'ikindi kintu. Twagize ubwoba turi benshi, ababyeyi bifata mu nda, abagabo babiri byuya, inkuru yabaye inkuru ibura kibara, twese duhagurukira icyarimwe tujya kureba nyine ahabereye amahano, ibibazo twirukanka. Iyi nkuru kuyumva y'ubwayo iteye ubwoba, kuko ntabwo akwimvisha ukuntu umwana muto cyane yaba ari umusarane muremure cyane, atazwi ngo urava mate. Nayo narirebaga ukuntu tugiye gukuramo umwana, nkumva nyine aranje kujya wenda ari hafi gushyira mu rwego, ariko nyine harehare cyane. Mpageze ubwo kari akazu k'ibigingi namubeze nkarakara, twatse hejuru y'uwo mwobo, ninjiramo nkurikije amatelefone nari mfite abiri, ntabwo ndi kubonamo umunsi, nabaza umwana kakitaba. Turagiye gukuramo, ati ye, ko karimo gataka cyane, kavuga igiti, kumbe igiti cyo kigize umusarane cyari kimuri hejuru koko, atabasha nyine no kunyeganyega. Ariko yarahangakishijwe n'igiti, uko mu gato kiri kumwica, ariko mu by'ukuri nawe ubwo yari buze gupfa, kubera ko n'ubundi atabona ubutabazi, nta handi hari hasigaye, kuko yari mu musarane mwe kandi yari kurengerwa n'umwanda. Icyo nabashije kubona murikika nkabona kiye kubwira mu kanya, ubwo namurikaga telefone zanjye uko ari ebyiri, ntizimbashe kuhabona kubera ko hari hatwikiriye hejuru, harimo umwijima mwinshi. Ya telefone umuntu rwasonye muraruzi ntabwo rero ruhagije. Mpamagaza itoroshi mu y'umutekano bakoresha yenda sirondo, abarwayi ntayo dufite, tugiye kurebera tubura. Ubwo tubura ni amatara nyine akoresha mu cyaro, aremeze acagingwa, ariho ibintu by'ibiromba by'umuhondo. Nsaba yuko nyine baryambika umugozi, turapfundikanya imigozi iri aho ngaho n'ibiziriko by'ihene aho ngaho, ndamanura itara, umwana murika, mbona ngeze hafi aho ndi kumureba. Guhuza amaso n'umwana ubona ko garirwe no gupfa, nicyo kintu mu buzima cyankanze kugera amagingo yangaya. Umwana turarebana, anihangane, ati uko ngerageza kugezaho ikintu na kimwe kugira ngo yenda se turi ko twabonamo umunsi neza, akabona ukamanuka, umwana agataka. Ubwo ni ihangane, ni akantu kamwe ngiye gukora, ubundi uhite uceceka gake, funga amaso. Ati funga amaso, ngiye guta nsunika akantu. Ubwo yafungaga amaso nyine kuko yari kujya tokorwa, ndasunitse nshaka gutinduranya nkora ikindi giti kugira ngo tubone uko twabona hahagije yenda umuntu yajya. Nuko umwana ubwo ari munsi, none ndavuga nti ino toilette tugiye kuyisenya. Nakuyeho igisenge rwose ngisunika ngereza bari inyuma, amatafari byari bigingi by'inkarakara, mbihomora kimwe vuba, hagira agatakara mu muso, umwana agataka. Ubwo nihangane, ati umuntu yagize amahirwe rwose, umwana tubasha no kuvugana nyine twumvikana, ubwaranye tujya gukora iki ngiki, wihangane. Umwana akanyumva. Buryo umuntu usumije afite ubwenge bwinshi cyane, naje gutungwa no gusanga ukuntu umwana ari muto cyane rwose, kandi ko mutuvugana nk'abantu bakuru nyine akanyumva. Ibyo genda bisunika vuba, umwana nyine abantu mwaho munsi, akantu kagoma gataka. Tumaze kugigezayo, none nabandi ubu ngubu hasigaye urugamba rwo kujya kumureba, nabandi muzana urwego.
urwego wabonye nkabona yego ni rurerure ariko ntabwo rwageramo umunsi ahubwo nese umuntu akongeraho urundi rwagarukira mu nzira ndetse umuntu akaza kukurukiraho. ariko nareba ibiro mfite nkabona ntabwo rwose ngenda ushobora kujya gukora kundi munini cyane, kandi nabona ukuntu ari kure nkumva umwana mvuga nti habura akanya gato nibura sinimagine ko nibura amaze igihe kirekire narimo ubwo numva ko nyine igihe cyo kutabarwa cye cyageze. Imana ireba umuntu ikamushyira hariya, umuntu ureba umuntu ujya umureba umutinye we n'umuhamagara we, Imana iramurinda ikamugeza aho igomba kumugeza. Byanze bikunze nta cyamukoma nk'ukora na kimwe rwose, Imana niyo icunga byose ikabigena kugira ngo bikunde bigende neza. Ubwo namuritse numvaga ari etape ya mbere nziza rwose kuboneshereza umwana, kamuha urumuri rwose rw'icyizere, akabona ko hari abantu nabwo uri kumbona kakikiriza, uri kundeba kakikiriza, ubwo uri kundeba tujya gukuramo ati umva rwose nanjye kumva ngize ukuntu nibura nishima mu mutima. Ubwo ngubwo tukibaza byinshi cyane, umukecuru ari kugenda mu nzira batabaza buri muntu, haza umugabo rwose mutoya usanga unacukura mu tuwarete rwose ndamushimiye cyane. Ubwo azabasha no kumva no kureba ino nkuru azishimiye, menye ko namushimiye nubwo namutumyeho yenda umuntu, ariko by'umwihariko ndamushimiye umugabo mutoya rwose igara ritoya usanga acukura mu tuwarete mu cyaro, aremera ati ngiye kugenda mukuremo. Kuko nabaga ubwo bakandagiragamo nkabona ushobora kuba yenda bwaragiye babutoya cyane no kububona, ariko rwose bitangoranye cyane umugabo yinjiramo aruruka gakeya, uko amusatira nkumva ndi kwishima. Ubwo ninjye waruri aho ngaho hejuru umwobo ndi kureba abandi bantu banye bakikije kugira ngo batazanira gutera icyugazi umwana cyangwa n'ibindi byabakuma bikamugwaho. Ubwo hari begewe nyine ari njye uri kurera n'uwo muntu n'umwana, aruruka kumwegera nkishima. Ubwo twari twamwambitse umugozi nyine kuri bazaga se turamukuzamo iki, umugozi nimuwuzane, ati nta mugozi dufite aha ngaha vuba. Ndabwira mushaka ibitenge byanyu mukoremo umugozi mwiza, cyangwa se muce na supanete mukora umugozi ukomeye cyane. Babanza kubona umugozi wa supanete ne barawururutsa, ariko navuga ati mugere mushakashaka naho hari umugozi ukomeye cyane. Ubwo ngubwo umugozi barawumwambika umugabo rwose aruruka nyine ageze hafi y'umwana. Umwana tukujya gukoramo noneho utagera vuba, ati tukaze kwambika umwana umugozi mu rubavu ntabwo uza kumuheza umwuka. Ariko nyine niyo mahitamo yari ari yonyine, ndababwira rero ndamuzamura vuba bishoboka ku buryo yenda yagize nkugera n'ikibazo yakigira yageze hejuru, nako byaba byanarangiye nyine nta kibazo yagira. Ubwo umuvandimwe rwose yamwambika umugozi, banza umwegura icyo giti. Kigeramo igiti kimweguyeho, ariko kubera ko umwana nyine ari mutoya, ubwo nabanje gutekereza se umwana wamuhereza umugozi akawiyambika, ko umwana mbonye ari gatoya ntikabishobora kandi igiti kikari hejuru, igiti akigakora hejuru. Bantu b'Imana, iyi nkuru iteye impuhwe cyane cyane ku bisoza byayo. Ubwo ngubwo umwana igiti cyuba kimukuyeho, aho tumwambika umugozi, namuzamu amasegonda angahe umwana mugeza hejuru. Ubwo turi kumureba gutyo noneho nabwo ntimumuhagire mumureke kurebana nabo byari binezeza. Abakecuru barishima, numva ibintu binyuruka mu mubiri, ndamureba bagize ibintu by'ibinyamuneza, ariko nkagira ubwonko ndi gutitira nkibaza se umwana kuko yaragiye gupfa. Akana k'agahungu kabyibushye k'igikara k'amaso meza rwose, ubona ko mu by'ukuri ni umwana ushimishije utagize ibibazo byo by'imirire, urubaye ubuzima bugaragara nk'aho ari bwiza. Umwana witwa nde? Ngo witwa nde? Abantu bose tanyo gashungera nk'uko kuri kuranya ku ifoto, abantu bose bari bahari bashungereye. Abakecuru bagize ubwoba, babuze uko bifata, kuko rero rwose pe aho utashye amaboko inyuma yashyize mu rukenyerero, bose bagoye igihumure. Umwana turamureba, nimumwoze, aza yenda se ataba yanabahutse nakamupyora. Umuntu dufata nyine mu supanete yari hari, turamuhanagura gakeya. Ubundi turebye mu rubavu hari igikomere kinini cyane nyine nka kimwe cy'icumu ryo kwa Yesu, igikomere kinini cyane. Tumureba bose, igiti se cyamuguye hejuru cyamupfumura. Abantu kaguma bavuga ati tubwo bamuteye icyuma,
ubwo mu bakecuru mwe rero ntabwo tuzi amakuru nyirizina, banze turebe umwana se ubundi muramuzi? Ntabwo tuzi rwose, so nta mu mudugudu nta muntu n'umwe umuzi muri mwe? Ntawe. Rero tureka kuvuga ko bamuteye icyuma, ahubwo turebere hamwe ndetse niba igiti cyamugajije kikamukomeretsa, ikihutirwa ubu ngubu nuko ajya kwa muganga. Mu kazi kanjye rero ka buri munsi n'ubusanzwe nkorana n'ibigo nderabuzima, nahise mpamagara abantu ku CHUB nyine ibitaro bya Butare kugira ngo bazafate umwana na ambulance. Numva ambulance nyine zagiye mu butumwa bw'akazi zimpamagara Kibirizi nabo bati ikigo nderabuzima kimuri hafi ni ikihe, turagishaka. Nabwo twibaza byinshi nyine, ariko banze kunyemera ko bagiye kumfasha, imodoka ikaza kumutora. Ubwo hatungutse umuntu ufite moto, taxi moto, dufata umujyanama w'ubuzima umwe nyine aramujyana ku kigo nderabuzima nyine bamugezayo. Gukomeza akazi kanzanye byambere ikibazo gikomeye cyane, nibaza ngo ngiye kubigenza nte, numva umutima uri kunsimbagurika, nongera gutekereza ukuntu yabanaga n'umwana n'umwobo ugiye gupfa. Amasegonda ye ya nyuma yari yegereje mureba mu maso, nibaza ngo ko mfite ibiro birenga 100 ahantu ndahururuka. Ese ko umugozi nduze ari mutata zo kwambara ndabigenza nte? Abagabo bari aho ngaho mbona habuze n'umwe uruza ko ndavuga nti Mana mfasha, none uko nigitangaza uyu mwana bamuhariye. Uko ndiguma naka umugozi n'ubundi biza gukunda, umwana tumukuramo. Ajya kwa muganga, nibaza se none akazi ndagakomeza cyangwa ngiye gutaha. Nahavuye numva umutima utandimo, ngera mu rugo nakibuka amaso y'umwana nkumagize ubwoba, naraye nkanuye bavandimwe, nibaza ose umwana ko agiye mu musarane gute, yaziki byagenze bite, nkumva ntabwo ndi kubyumva. Ariko nyuma rero inkuru ikomeye cyane nshaka kukubwira. Ubwo nahamagaye umuyobozi w'umudugudu n'ubaza se umwana yageze kwa muganga, ati yego yageze kwa muganga, bamwakiriye ari kuvuzwa n'umurenge kugira ngo asurane ubuzima, bari ku bitaro bya Kibirizi. None se ari kubasha kuvuga? Ati ntabwo ari kubasha kuvuga neza, kudedemanga. Ati kubera iki? Ati abaganga bavuze yuko umwana bari bamunize, kandi ahandi ubonaga ari igisebe bari bamuteye icyuma burya. Ku mutima nti ubwo ngubwo bamuteye icyuma banamunize, bamujugunyemo ari intumbi, bazi ko bamuhambye ahantu hatazanamenyekana. Aho none singira ubwoba kuruta none nibaza se burya umwana cya kindi cyari icyuma. None se umwana icyuma bamuteye nta zindi nyama z'umubiri cyangije? Atahandi ni muzima, nta kibazo nyine, simbi kibazo cyonyine nyine bari kumwitaho ko bishoboka kose. Atariko nyine nuko byagenze. Ndavuga ni Mana yaremye abantu, baremye abantu nibyo, ariko uzi no kubarinda, ariko nabo baremanye nabo rwose bagoye cyane. Kaza umwana nikishyuraga yaba yarakuze mu myaka maze ingana gutyo, cyatuma bamukorera ibintu nk'ibyo ngibyo. Nuko rero ahagwarijwe kwa muganga, ubwo haje ngo abantu babiri nyine, ngo umuhungu n'umukobwa batebeje bameze neza. Bagira umukecuru ze mukecuru, uyu mwana hari umwana ngo wavuye mu kagari kabwiye uri no kuvurwa ngo bane bateye umusarane. Umukecuru aravuga ati niba mumushaka ngo ngiye kubwira niba nyine bafashe. Wahita yoga aho barengeye. Ubwo umuntu yenda yatekereza ko ari bene we baba baramujugunye, bakumva yenda ko akiri muzima, ugashaka yenda se kumutwara cyangwa gushaka gusimanganya ibimenyetso. Nta kintu kihariye navuga ngo ari gukorerwa kirenze ko ari kuvurwa nyine. Ariko umukecuru arishimira yuko yamubonye, bati ngiye nta munzaho umwana nakira zabo wanjye. Iyi nkuru rero ijyanye n'ukuntu uwo mwana yibwe mu musarane bamutayemo, niko niyo makuru ya nyuma yo rwose nzayibacukumburira neza. Niyo wagezeho umenye impamvu ni iyihe, wayimuteyemo yaragambiriye iki, kugira ngo turebere hamwe sundi umuryango wacu wavurwa n'iki, kandi niba hari icyo wafasha uwo mwana bijyanye no kuba yabaho n'ubundi. Azakenera kubaho atari kumwe n'ababyeyi be nyine abo ngabo bamujugunye, azakenera kubaho akeneye kurya no kunywa. Nta kindi wakora kirenze gusura n'ubundi ababaye n'abakeneye ubufasha nk'ubwawe. N'ubundi watugeraho twakuyobora inzira ikwiriye ukamugeraho ukasha kumufasha. Muvandimwe rero cyanyuma ni nk'ikibwirizwa n'ubundi
menya neza ko umugambi w'Imana ukomeye cyane ku mwana w'umuntu, ukomeye cyane. Tuzi neza yuko abana batoya ari abana bafite imbaraga nyinshi cyane, umusanisata ubuzima bwiwe yabwatakaza, akutekereza kuba baramunize bakamutera n'icyuma mu rubavu, bakamujugunya mu musarane nk'uwapfuye, akararamo rwose gutyo, none ntarabanze n'umutwe ngo uhite mupfukirana mu kanwa no mu mazuru ngo abihumeka ahita apfa, akabanza mu byo bice bindi byo hasi akidumbura, igiti kikamugwa hejuru cyangwa se bakimucuburiyeho ntakimutera mu mutwe, kikagwa ku ruha nyine mu kenyerero hagati y'igihimba n'amaguru, kikamera yego nibyo, ariko ntikimutwe ku mutwe ngo kimucukure ahita apfa gutyo burundu birangire. Bikagera ubwo mu gitondo yabasha kuba gifite akuka, umuntu yakinjiramo akabasha kuvuga. Bantu umugambi w'Imana munini cyane, ntawawitambika n'umwe, ntawuhagarika. Iyo iwurema nyine ikawuha inzira zayo kandi zikomeye ikawurinda. YouTube channel ni amakuru n'ubundi ni ubuzima n'ibitekerezo, ni seroga imwe, ni ubuzima bw'ubwabwo, amagara ndetse n'ubukungu. Tuzafanya kungurana ibitekerezo umunsi ku munsi. Umwana w'ingwiwe rwose imbere yanjye uri kumureba, nishimiye kubona mfata mu biganza, nawe uzishimira kumufata mu biganza no kumufasha gukura. Uyu mwana niwe uzashima Imana kandi akanamenyesha abandi bose kubw'inzira ndende rwose igoranye, nkeka ko itari iyo kumuhesha ubuzima yaciyemo, kubw'abantu bashaka ko nyine atakaza ubuzima. Umugambi w'Imana rero ku mwana w'umuntu niyo iwurinda. Niba utarakora subscribe kuri channel yacu wabikora, kuko ni byiza kuri twebwe, kuko tubana kenshi cyane kandi n'inkunga ubuduhaye mu buryo bwose bwagutse. Imana igumugisha. Wadusangiza igitekerezo cyawe muri comment box, by'umwihariko kuri no nkuru, watubwira uko ubyumvise n'icyo wifuza kumenya kisumbuyeho. Shalom.